cyanjye. Dore ubu ngubu maze gukura, reka nkwibwire ibyo nkubwira, uzabyibagirwe, bizagufasha mu buzima bwawe. Kibondo uramenye cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'iyi si turarushya. Cyo mwana wanjye, ngaho ntega amatwi, ibi nkubwira urajya ubyibuka. Ubona umuntu anyuza yiruka n'imodoka, ukabona undi anyuze yiruka n'amaguru, bikakuyobera uti mbese barajyahe? Bareke bagende, kibondo cyanjye, uzabuhamenya. Ayumvise? Yego. Asa Joe, reka nkubaze. Baza, nta kibazo. Ese ufite umukobwa mukundana? Okay, nigeze kumugira ariko ubu ntawe. Mbere nari mufite ariko ubu ntawe. None se umufite wumvaga sex aricyo cy'ingenzi? Sex? Haya, si ibyo bintu urumva, ubwo si ibyo urumva bihuriye he n'urukundo? Nyine mfite amatsiko yo kubimenya, reka kubaza bitera kumenya. Reka nkubwire rero seriya, sibyo? Ayizi kuri uri mushiki wanjye, sibyo? Nyine uri mubyara wanjye ariko njye ngufata nk'aho uri mushiki wanjye, sibyo? Ntago sex nta hantu ihuriye n'urukundo. Nese kamaze nkubaza ko umuntu agenda agahita agura indaya, akagenda bagasambana cyangwa bagakora sex, ubwo ngubwo biba bivuze ko bahise bakundana, babaye urukundo? Okay. None nyigishiriza gucuranga tubireke ibyo. Seri, mbabarira umbwire. Sha nyigisha bya bindi wowe nyigishije ejo bundi. Ntabwo mbyibuka. Kandi wabikoze neza, ahubwo tube turetse gato, ubwo ese numva ko ushobora kuba Nganyigisha ufite kandi. ikibazo. Oya, nta kibazo mfite. Seri, ufite Maze ikintu uri kumpisha. Ntacyo. Nose ko nakubajije kuko nshaka kubimenya. Ese bundi kuki umbajije icyo kibazo? Nashaka kubimenya. Ariko uri kumpisha, ufite ikibazo. Ntacyo, reka kubaza bitera kumenya. Ese ngaho banza mbwira ubundi. Ese muri ino minsi hari umuntu waguhatirije se gukora se? Mba nshaka kubimenya ngo utazantungura. Shaka okay. Ntacyo, ndumva udashaka kumbwira byinshi kuri ibyo, ariko wowe umenye ko nta hantu bihuriye n'urukundo. Reka kubaza bitera kumenya, nanjye Ndabyemera, bitera kumenya. Bitera kumenya. Umuntu ugukunda aba yifuza ko nyine uzatera imbere, ukabona akazi keza cyangwa ukabona n'impamyabumenyi, ukagera muri ya myaka nyine yo gushaka umugabo, nawe uri umuntu ufite ubumenyi, ufite no kuba wakwibeshaho mu buryo bw'ubushobozi bw'ubwonko no mu buryo bw'amafaranga, sibyo? Ariko si itegeko nyine mu rukundo ko sex iba. Ntabwo ari itegeko. Byari ibyo nyine, murakoze, ndabimenye. Ujye ubimenya cyane. Kandi ngera unyigishe irindi mutare. Harya nakwigishije ishize ry'iri? Do. Do. Ubwo noneho tugiye kuri re. Neza, ugashingaho, ntabwo rutambika, ukavuza uyu nguyu wa nyuma utareba, ukavuza iyo yindi. Urabona ko uzabimenya vuba aha. Sura mugara hari. Ubundi ntibyaruze ibintu byacu uzabibwira ababyeyi bawe? Tegereza ariko, buri kimwe igihe cyayo. None se kubera icyo utari wambwiye yuko mama wawe ahari? Numvaga bitari ngombwa. Ubundi ibyacu uzabibwira ababyeyi ryari? Nzabibabwira. Ese uba haracyari ubona kare. ndi mukuru cyane ku buryo ubibabwiye batabyemera? Ese wajya unyumva? Ndakumva. Unyumva pe, haba hari impamvu kandi ikomeye. Cyangwa ufite undi waberetse basi? Oya, ntawe pe, ni wowe wenyine nkunda, ndagukunda, nta wundi. Ndabizi pe, mba nanabibona. Wowe nuko uje mbere y'igihe cy'uko bari kugendera. Ariko umeze neza basi? Umeze neza. Nta nubwo banansuhuje. Umeze ute se? Meze neza. Sha, nari nagukumbuye. Mba nanjye nari ngukumbuye. None wallahi ntitwaherukanaga, ndabona waraganguje, uri kujya gym. Ni imyitozo nyine mito mitoya nari ndimo muri iyi minsi, ariko nta birenze. None se man, gerera ikintu nari nguhamagariye cyihutirwa. Umvaga wasaze do, umpamagara mu kanya. Ebana sha, ameze nabi man, wari wakunda wo ngo wumve. Gukunda? Iby'inkunda so binzanyemo tekana. Man, nakunze Seriya man, kandi ndashaka ko wamfasha kabisa. Mbabarira, uriya mwana ndamukunda bya hatari, fasha kabisa. Seriya, kariya kana mu Oya, mubyara ntabwo wanjye? ari akana, ariko nawe ubwo ibintu uvuze kari akana kabyara kawe, naragakunze man. Seriya ndashaka kuzamwirira akazagera hahandi akuze nta bindi bitipi baramenyana. Nta Mbega kibazo wowe nyine. wabaye nka bya bipapa bifite umudigi, mucutse umumpe. We, ntabwo mvuze mucutse umume mwana. Yewe, nkubwiye ko nshaka ko dukundana, hari ikindi nkubwiye kumucuca se? Ah, uriya mwana rero. Chérie, Oui. urabona rero tumaze igihe dukundana. Ese urabyemera basi? Ndabyemera. Ese ko mbona ubyikiriza utabyumva? Oya, ndabyemera kandi cyane pe. Byemezwa n'iki? Erega iyo ngukeneye ndakubona kandi mu gihe. Urakoze. Iyo nkeneye urambona. Nanjye si iyo ngukeneye ndakubona. Kubera iki ntakubona ngiye ngukeneye, ariko weho unkenereye ukambona? Erega njye iyo unkeneye birangora. Gute se? Kuko ibyo ushaka bigoye. Kandi nkubwira ahantu nshaka kubibonera. Njyewe Ese uba wumva ari ukukwanga? Oya, si unyanga, ariko Basi urangora. oya, ngaho mbwira. Nzakora iki kugira ngo ubone ko atari byo mba ngendereye gusa, n'ubundi nanagukunda? Ni uko wategereza. Ntegereza ryari se? Igihe cya nyacyo. Nese ibyo ni ibiryo dutetse ngo ntegereje yuko bishya? Ikintu cya mbere wamenya rero, bino bintu ugiye namaze kugufata nk'aho ufite undi muntu wikundira. Oya chéri, ntawe. Oya. Oya, ni ukuri, nawe niwe Mbabare, wenyine. ah, ah. Ibyo ngibyo ntacyo kubimbwirana ufite. Mu gihe nkubwira ikintu ukanga kucyemera, biragaragara nyine yuko ufite abo none. Wanyumvishe, nta wundi muntu nkundana nawe, ni wowe. Please, ndabyemera, ariko ibyo ngibyo byo kuba ukunda njye njyenyine ubihamanye n'umutima wawe. Njye se ndi kureba mu mutima wanjye? Si uri kurebamo, ariko None ivamo se ndi kubikubwira. Nimba ntari kurebamo, kuki igihe nkusaba ibintu bishobora kugaragaza yuko ibyo uvuga ari ukuri ukanga kubyemera? Oya, mbwira ikintu byibura uransaba kimwe nkanga kugikora, kimwe cyonyine. Icyo kuba utanyumva ko biriya bintu atari ngombwa kubiba. Icyo rero n'ubundi ntabwo nzagikora guhera uyu munsi kandi kugeza n'iteka ryose. Mfite bashiki banjye bahagije, mfite ba shangazi, mfite famille rwose irimo abakobwa benshi bambera uwo ushaka kuba we. Kuko nimba ari iby'ubusheri budafite icyo bushingiyeho, ntabwo ngende bubikomeza. Ariko ubundi reka nkubwire, twari gukomeza guca hirya no hino, ntabwo sex ari yo igaragaza urukundo, icyo kimenye. Ntabwo nshobora gukora sex nawe, ntabwo ari rwo rukundo. Urabona Seriya, ngewe nkurikije uko muzi, nzi ko afite umuntu bakundana. Ave man, utabunciye intege man, ariko ntacyo we, reka nkubwire, mpuza nawe, ibindi byose nzabyikorera. Ibyo ntabwo we bikureba, ikikureba ni uko umpuza nawe. Ko bigoye. Byansaba iki? Ni ukuntamwo nyine. Nyine rasa ku ntego nyine. Oya, ni Umbwire. ukuntamwo, nta Nyine kindi. mbute akantu se nyine, mbwira. Urumva Ni tugiye iki? kumara amezi 6 mbikurimo, bikubereyemo. Amezi Buri 6? weekend, kuva Ngutame kuwa gatanu iki? kugera ku Ngutame iki nyine? Hasi nawe ugiye kwigira amadage n'icyo uba utumva man. Mbwire niba utabishaka. Oya man, ndamukunda man, ndamukunda. Mbwire niba udashaka ujya untamwo nkabikugiramo. Kumarira se? Oya, nyumva. Umva, mbabarira, kankubwiza ukuri. Numvaga ari umuntu wangira inama ntashore mu bintu nk'ibyo ngibyo by'ubusambanyi. Reka nkwereke, ejo nshobora kuba naryamana nawe none aha ngaha, ejo nta gikwe, umwaka utaha nta gikwe kuko ndacyari kwiga, umwaka ukurikiyeho nta gikwe. Ubu se njye ndaba ndi kuba muntu ki? Njye ushaka ko njya kurusha mu bugore ntaranabyara? Ese ibintu ngusaba ko ari ibintu Haracyari bisanzwe? kare. Nta kare garimo Chéri, ariko. haracyari kare pe. Oya, ntabwo. Ihangane, ntabwo bishoboka. Weho witekereza ko tuzatandukana, njye nawe njye nta gahunda mfite yo kukwanga, urumva? Ariko nimba ibi bintu utari bubyemere, ibyo nibyo turi bupfe. Ntawamenya rega. Ntawamenya icyo, ariko we ko ntega Ibindi iminsi. ushobora no kugenda da. Oya, kuki untega iminsi ubundi yo kukwanga? Ni uko abantu bahinduka. Nyine niba ari abahungu nibo baba bari gutuma uvuga ayo magambo yose. Wifitiye abandi mukundana, ahubwo nibyo wanze Ese kumbwira. kubera iki? Reba Uyu munsi- abahungu Oya, bari buretse hanze, gato uzi abantu nkubwire. twigana. Nuse ngo imve mu ishuri aka kanya se, ngenze nawe tujye turyamana mere nk'umugore, ugiye kumushyira mu magose basi? None se reka Oya, nkubwire rero. ibitekerezo rwose. Buretse gato. Ugomba kubyakira pe. Oya, ntabwo biri bukunde. Nuko bi Nyami, ngwino unsuhuze. Bite? Amakuru? Ni meza. Seriya, uri gukora iki hano ko mama gushaka? Umva, ceceka aho ngaho, tugenda isubira mu nzu kandi ntumubwiye ko ndaho, nturabwe ko tonto ari aho. Nawe kunkunda uri kuvuga, ariko uri kubivuga ku munwa gusa. Oya, nta Ikimenyetso cyise ese byibura inshuro imwe ntabwo wabyemera? Ntabwo bishoboka. Inshuro imwe ntabwo wabyemera? Banza utarunziho uyu muco wo kwifata no kwihagarara, njye mfunga umutwe, ntabwo bishoboka. Njye nzajya ngenda nikiranure n'umubiri. Oya, Erega mfite ntabwo- umubiri, ndi Ibyo ngibyo umuntu. nubikora bizahita birangira njye nawe. Ntabwo nakomeza ngiye kwihangana. Oya, ntabwo ibintu bishoboka. Oya, ntabwo byakunda. Kuri gutunganya Seriya? Oya, ntabwo uri gutongana, Nyami, ntabwo uri gutongana. Nakubwiye ngo iki? Va hano nkubure, ibi ngibi ni iby'abantu bakuru, irukanka kandi nizere ko atari kubyumva. Oya, reka ase ubundi uramwirukanira iki? Wamuretse nawe akakumva. Oya, ntabwo umwana Akumva nkuriya akwiye amafuti yawe. kubona imico mibi yawe. Imico mibi yanjye? Eh? Utangiye no kumva. Oya, ni imico mibi. Iyihe mico mibi se nakweretse? Igihe nagutumiye, Seriya wari? Seriya ari kumwe n'umutonto, ujya uza kumureba. Umutonto asanzwe asa? Yego, aza nimugoroba. Nimugoroba ujya umubona? Yego. Amafaranga ngo nta mafaranga ngo naguhaye, ngo nta kintu yakumariye. Nsi yamaze iki se? None se ubundi wagiraga ngo akumarire iki? Ubundi se wasekara mu nzu nde? Hey guys, amazina ni Seria. Umva, reka ubundi mbabwire, ufite umujama mukundana, uramukunda cyane, nawe aragukunda cyane, ariko ikibazo ni kimwe, aho urashaka ko muryamana. Mutwandikire comment, muduhe ibitekerezo byanyu, biba ari ingenzi cyane, kuko ntabwo umuntu umwe yakigira inama ngo yiganirize yisubize. Nicyo tubereye hano kugira ngo namwe muduhe ibitekerezo byanyu, twungurane ibitekerezo.